niba bakubwiye yuko kumugaragaraho bati noneho kubirebana n'ibyo mu kirere tutajyaga tuvuga mumenye ko nawe harinze nkuko nigeze kubivuga no ku butaka hararinze no mu mazi hararinze icy'ingenzi ni uko u Rwanda rufata ingamba kandi ntabwo ruzifasha ubu ngubu n'ubundi zisanzweho zo kurinda umutekano w'abanyarwanda ndetse n'inkiko z'u Rwanda icyo ni cy'ingenzi ntabwo ari kuvuga ngo urajya muri detaye bakoze ibi n'ibi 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 birakozwe abafite izo nshingano ari ugushaka abagomba kubikora ari no kubashakira ibikoresho u Rwanda ntiruzuyaza kandi nk'uko rwabivuze na perezida wa repubulika yabisubiyemo inshuro nyinshi nabona hari ikigiye guhungabanya umutekano w'abanyarwanda n'uw'igihugu cy'u Rwanda ntawazasabwa uruhushya kugira ngo abe byavuzwe kenshi ko bazatera igihugu cy'u Rwanda ngo bateguye ibikoresho bitandukanye ku butaka no mu kirere za drone ndetse n'imbunda za kirimbuzi n'abakomando benshi cyane bazifashishwa mu guhangana n'igihugu cy'u Rwanda RDF ingabo z'u Rwanda abyo babyumvishe baravuga bati murakaza nicyo kiraka gusa bakarenzaho ngo nago tuzakirwanira iwacu tuzabasanga iyo muri niho hanini tubahe ibyo mukwiriye kurundi ruhande kandi ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Goma cyarashweho maze hangirika byinshi harimo n'indege uribuka amagambo Sakedi yavuze yaravuze ngo umunsi M23 abaga by'ibitero ku butaka bwa DRC bakigarura ibindi bice bitandukanye bazahita barasa Kigali mbere yaho gato Minisitiri w'Ingabo wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yari yatangaje ko M23 nirasa kuri Goma nta kindi kizakurikiraho isibye kurasa Kigali bakayigira umuyonga ubu tuvugana hashize iminsi irenga itatu ugoma hari urufaya rw'amasasu na M23 kandi nta n'isasu na rimwe riragwa ku butaka bw'u Rwanda rirashwe na Kongo ikigaragara batinye u Rwanda RDF Rwanda Defense Force na gikinirwaho ndi Eme Christia ikaze RDF ingabo z'u Rwanda ingabo zizweho gufasha ibihugu kubona umutekano aho wabuze ingabo zizwe ubuhanga bukomeye cyane mu bya gisirikare nibatinye urugamba bo biyemeje kurwana aho batumiwe hose baragenda bagafasha abafite ibibazo by'umutekano muke bakawubona uyu munsi Repubulika ya Demokarasi ya Kongo irifuza intambara n'igihugu cy'u Rwanda ngo barashaka guha u Rwanda isomo ngo bazanye ibikoresho bihagije n'abacancuro b'abazungu bo guhangana na M23 no kwihanangiriza RDF ingabo z'u Rwanda hari kimwe batamenye neza nuko RDF ingabo z'u Rwanda biteguye gukurura imbarutso kwifuza kwambuka agamije guhungabanya umutekano w'u Rwanda ngo gutera u Rwanda ni nko kurota ku manwa y'ihangu kimwe nko kwikira igiti ugaseka Leta Zunze Ubumwe za Amerika zishinja u Rwanda gufasha M23 ndetse banasohoye itangazo ryategetse byihutirwa M23 guhagarika ibitero ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Amerika iti nonaha turabategetse muhagarika ibitero ku butaka bwa Kongo dusabye n'u Rwanda kuvana abasirikare barwo na misile zimanura indege ku butaka bwa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo turavuze ngo M23 nihagarika ibitero kuri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ngo ingabo z'u Rwanda ziri ku butaka bwa Kongo mu gufasha M23 igituma bamwe babyemera ngo nuko M23 igira helmet cyangwa singofero zimeze nk'iza RDF mu kwisobanura M23 yavuze ko isoko RDF ingabo z'u Rwanda baguriraho ngo na M23 barigeraho rero nago u Rwanda ari rwo rwonyine rwagira ziriya ngofero bamwe bati imbaraga M23 yatangiranye nago zari gufata ibice bigiye bitandukanye bya Kongo ngo ni imbaraga zaturutse mu Rwanda Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziribasuye cyane bagomba gutanga ibisobanuro ku byo bavuze yuko u Rwanda rufite abasirikare ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo guverinoma y'u Rwanda yahagurutse Leta Zunze Ubumwe za Amerika ibyo yigize gushinja ibinyoma u Rwanda niki babyungukiramo
muri Ethiopia, Addis Ababa, abagabo batatu bose babakire kandi babanyembaraga nkuko babivuga Ramaphosa Tshisekedi na Ndayishimiye. Barahuye, baraganira, baraseka, bati muzanyura hariya, natwe tunyure hariya, duhurize mu hagati, over. Abagabo bati tuzarasa duturutse impande zose tubagote maze tubihanangirize. Bakomeza bagira ati uyu azakoresha abaparakomando, uyu akoresha abamarine, uyu nawe akoresha ibitero byo mu kirere, maze tubahe isomo. Bari bishimye cyane bakarenzaho bagakubita agatwenge. Aba ni Tshisekedi perezida wa Congo, Ndayishimiye perezida w'u Burundi na Ramaphosa wa Afrika y'Epfo. Ibiganiro by'ibihugu bitatu byabaye ku cyumweru tariki 19 muri Ethiopia. Ndetse banaganiriye ku bijyanye no kohereza ingabo za Sadeke mu burasirazuba bwa Congo, ndetse banaganiriye ku guhuza imbaraga ku butaka mu ntambara yo kurwanya M23, cyane ko u Burundi bushaka kwiyomora kuri Afurika y'Iburasirazuba bakigira kuri Afurika y'Amajyepfo, ngo Afurika y'Iburasirazuba ngo n'ubugambanyi gusa. Ibi bihugu ngo bigiye gukorera hamwe mu guhangana na M23, piga haduyi kabisa. M23 nayiti haduyi tuzahangana nayo umwe ku wundi, kimwe ku kindi, isasu ku rindi, it's a fire. Ni imvugo zigiye zitandukanye zibasira uRwanda zituma uRwanda narwo rujya ku nkeke zo gukora ibishoboka byose ngo rurinde umutekano w'abaturage ndetse n'ibyabo. Bamwe bati Tshisekedi ni uwo kuvuga gusa igihe yabivugiye ko atarabikora, bati aramutse anabikoze aba yishutse cyane kubera ko ingabo z'uRwanda RDF zihora ziri maso kandi bakora kinyamwuga bagatanga umusaruro ku isaha ya nyayo. Nkuko kundi bavuze bati dufite drone iraje igeze igoma nibishobora kurasa mu metero 200 irasha i Kigali cyangwa se irasha ahandi. Ibyo ngibyo n'ibindi ni ibintu bitandukanye kandi ibyo ngibyo ntago biraba. Ni nayo mpamvu iyo habaye agakorwa kamwe uRwanda rwo ruhitamo iki kubicisha mu nzira zateganyijwe zirahari cyangwa se akabitangaza rwo ku mugaragaro ati twiyamirije ibi ngibi. Ibyo rero nibiba gutyo ubwo umupaka uzaba ware nako umurongo uzaba warenze. Ku mbuga nkoranyambaga guverinoma y'u Rwanda yamaze gutangariza isi ko yamaze gufata ingamba zose zo guhangana n'indege z'intambara za Congo igeze zaba zigabye igitero ku Rwanda. uRwanda rwavuze ko ubu ngubu rwiteguye neza ibitero byose bya FARDC byo mu kirere. Hari n'amakuru avuga ko uRwanda rufite satelite igenzura ikirere ndetse n'indege nazo zigenzura ikirere, kimwe n'ibifaru bishobora guhangana n'indege za drone n'izindi ndege zarasa ku butaka. Mu Rwanda ikirere cyaho kirarinzwe bikomeye, ikirere gicunzwe neza ku buryo nabwo babwize drone uwakoze izo drone ni nawe wakoze icyazishwanyaguza. Ku rundi ruhande kandi Rune nawe yagaragaje ko M23 ari ibyihebe yica abaturage bityo ko bagomba kuyirwanya bakayirasa na guhagarara. Sadek, Monosco, FARDC, igisirikare cy'u Burundi bihurije hamwe kurwanya umutwe umwe M23. Ababona ko uyu mutwe icyo uri kurwanya ari ukuri batangiye amasengesho kuko aho M23 iri ni mu maso abira. Nawe tekereza izi mbaraga zihurije hamwe kuyirwanya M23 iriwe niraye icyakora aka karere ka Afurika y'Iburasirazuba kagiye kuba umwoto. Nahadusoreje ikiganiro cy'uyu munsi, iyi ni Black TV, nizere ko wamaze gukanda subscribe. Ndi Eme Christia naho ubutaha.